nitwa Mahoro Afroide, nkaba ndi umusore ushima Imana, umuvuga butumwa bwiza, n'indi mirimo Imana igenda inshoboje. Nanjye banyita Rwangwasa, ndi umusore w'umukristo, ndashima Imana. Abakurikiye Ikamba TV ndagira ngo nkubwire ngo twaje uno munsi tuje kwinsanganyamatsiko ivuga ngo abakozi b'Imana bino minsi ni gute bakitwara. Ese wowe ukurikiye Ikamba ni gute wamenya umukozi w'Imana n'utari umukozi w'Imana? Icyambere ntekereza neza ko umukozi w'Imana hari uburyo umubonamo. Oya, tutagiye na kure, Yego. buriya mu ijuru ntago habayo ikimenyane. Yego. Mu ijuru nta kimenyane kibayo. Ushobora gusenga Imana ukayibwira ati ndashaka kukumenya Yesu. Yego. Nyobora ku muntu ushyitse ukwiriye. Yego. Imana ikakuyobora. Yego. Ikibazo cy'abantu nibategereza ngo Imana ibavugishe. Yes. Ahubwo bo barifata bagashaka kwiyobora. Ntago yasenga nk'uko avuga ngo Mana nyereka umuntu twakorana umurimo, nyereka umuntu wankuza mu mwuka. Ahubwo asenga avuga ngo Mana ya mafaranga wambwiye ari hehe, wa mugabo wambwiye ari hehe. Kandi burya ikintu gipfiriye mu bugingo kigira ingaruka mbi cyane kurusha igipfiriye ku mubiri. Niyo mpamvu umuntu wese ukorera Imana aba akeneye kugira ngo agire umukuza mu mwuka. Situvuze yuko atari abakozi, situvuze ko atari abakozi b'Imana beza, ahubwo turimo turavuga ku ruhande rwarwaye. Yego. Kuko buriya tuvuze ibyiza n'ubundi bizaba ari byiza. Yego. Ariko tuvuze ku ruhande rurwaye nirwo rukira ibintu bigasubira mu buryo. Yego. Nk'urugero ugasanga umuntu wenda mu mbabare gukoresha nkunda kubyumva, umuntu ugasanga agiye kuri radio ngo muze hano ngo ibitangaza birakoreka, ngo dufite ikiganza gishyushye, ngo dufite ikiganza. Reka mbabwire, igitangaza ntago ari ikintu utegura. Igitangaza kiragutungura. Iyo kibaye ari ikintu cyateguwe, nkaza nzi ko ari igitangaza, ntabwo ahubwo biba bikiri igitangaza, kiba gihindutse icyo wanyemereye, cyangwa sinzi ukuntu nakita, cyangwa wenda nsanga ibyo umfitiye. Kuko igitangaza ni ikintu gitangaza umuntu agatangara. Ariko niba nje ukavuga n'urugero, uri umurwayi ukavuga ati ngiye kujya hari uriya mukozi w'Imana kureba itangaza, nkaza ukansengera nkahita nyira, bivuze ngo ntago bikiri igitangaza, ahubwo ubaye umuvuzi. Kuko igitangaza ni igihe ahubwo we waba uri mu rugo, Imana ikamwohereza akagusengera ukahita ukira utabifite amakuru. Kuko niba ibintu bitagutunguye ntabwo bikiri igitangaza. Ugasanga undi ari n'abandi njya numva ngo zana isaka wawe, utanga isaka. Ariko ngewe njya nibaza ikibazo ko bavuga ngo utange isaka, ko nge nsoma ijambo rikambwira ngo ubwo yari agiye kumutamba ngo Imana yisi imuhindukiza imwereka hari umwana w'intama, ko isaka bamutanga ntibamugarure burya. Ariko se no kubera iki burya? Njya nibaza impamvu isaka bamutanga ntibamugarure. Oya, nuko abatanga isaka nabo baba bazanyemo ikintu nakwita kudatekereza ngo batomoze. Isaka niyapfuye ntabwo yapfuye. Noneho niba isaka wawumutanze bakamwica, wakoze ikosa. Buriya reka nkubwire, aho kugira ngo umuntu ambwire ngo zana isaka wawe, yambwira ngo ndashonje inzara iranyishe sayidira. Ushobora no kuvuga ati ukabikora ukoreye Imana, aho kugira ngo ubikore wese korotse. Oya, ushobora no kuvuga ati ngewe mu by'ukuri umuntu w'Imana nje gusengera, ndumva mfite ikibazo runaka kitanyemerera ko ndumva ntari busenge ngo mererwe neza, rizamuke, hari ikibazo runaka mfite, wamfasha. Ariko ukajya kumva ku mukozi Imana avuze ngo Imana irambwiye ngo ngira modoka yawe, ira modoka yawe ufite abadayimoni, yimereze nyijyane. Yari ifite kukugusha, yari ifite kuzakwica, umwuka wa accident. Mbonye abadayimoni baza muri televiziyo yawe iri hariya, kandi televiziyo irashya n'inzu yitishya. Ahubwo mpereza iyo televiziyo yawe njya. Ese we kwita muturikana, ubwo Imana ikunze umuntu umwe kuruta undi. Hari ibihe tugezemo, ibihe bigoye cyane, ibihe umuntu atakireba inyungu zo kunezeza Imana. Ibyo Pawulo yarabivuze ngo badakunda Imana ahubwo bakunda ibibanezeza. Abwira Timoteyo, arangije aramubwira ngo arawe yanditse aramubwira ati Timoteyo ujye uhunga ibyo. Hari wabonye umuhanuzi mugenzi wawe hanura ibinyoma biramuhira, ahari wabonye pasiteri wawe yaka amafaranga biramuhira. Ariko ibyo byose
ntacyo byamara kuri urya munsi uhagaze imbere y'Imana ukamwarwa. Urakoze kuba tuvuze kuri ibi bintu, ariko nanone ntekereza neza ntashidikanya ko umuntu aho ariho hose ugomba kureba ino video agomba kumenya imikorere y'Imana ndetse n'uburyo abakozi b'Imana bakwiriye kwitwara muri ino minsi. By'umwihariko isura nziza y'abahanuzi ikongera ikagaruka. Nanone icyitonderwa ntabwo uzahamagara umuhanuzi akigera iwawe wamaze gutegura ameza, noneho n'uburyo wari usanzwe utegura ameza iwawe si bwo wateguyemo, washyizeho n'akarusho. Simvuze ngo mubi bisambo, ariko hari icyazanye umukozi w'Imana, yaje aje gusenga bwa mbere, ntabwo aricyo cyamuzanye. Araje amubwiye ngo karibu ku meza, aje gusenga, nta kindi kimuzanye. Mu by'ukuri tutabeshye, uraza umutegurire, umaze kubaka akantu k'urukundo muri mu munota, kandi ntekereza ko umuhanuzi adakwiriye kugira amarangamutima hagati yawe nawe. Ntihakajya habaho relation ituma akwiyumvamo mu gihe ataragusengera, kuko burya ubu byinshi. Ariko rero hari n'akandi kantu navugaho. Buriya hari ubwoko bugera muri butatu niba atari bune bw'abahanuzi. Hari umuhanuzi w'umwana. Uyu muhanuzi w'umwana niwe wa wundi uza akabwira umugore ngo umugabo aguca inyuma, akaba ararusenya, aho kugira ngo ajye ku ruhande akongorere asenge, bitewe nanone n'uwabyira. Buriya iyo ubwira umuntu ukuze mu mwuka, wanabimbwira ati burya umutwara arimo araguca inyuma, kuko burya abana b'Imana ikituranga ni amakuru. Hari n'igihe ubimubwira nawe abizi cyangwa abikeka, ariko ugasanga bibwiye nk'umuntu utarakomera mu gakiza, ugasanga biramukomerekeje. Uwo rero ni umuhanuzi w'umwana. Hakaba rero undi muhanuzi w'ukuri. Uyu w'ukuri we avuga ukuri akigendera. Niba uri uwo gupfa akakubwira ngo urapfuye, niba uri uw'umugisha akakubwira ngo ubonye umugisha. Ibyo bigatuma rero yitwa uw'ukuri nyine, kuko akoresha ukuri. Hakaba n'uwundi w'umubeshyi. Uyu w'umubeshyi waba nigiza nkana. Aba yigiza nkana ni wa muhanuzi uzakakubwira ngo mpa amafaranga, Imana irakora uko. Ariko bene abo mbibutsa yuko bazasome inkuru y'umugabo bita Elisa na Gehazi. Gehazi yagiye akurikiye Namani, amwaka ubutunzi. Amwatse ubutunzi, indwara Namani yararwaye ijya kuri Gehazi, noneho birenzeho n'urubyaro rwe. Kandi yaraciye inyuma umuhanuzi, kuko Elisa yasamubwira ati burya amaso y'Uwiteka ajyanye nawe, Uwiteka yakubonye. Icya kabiri, kandi iki gihe twari turimo si cyo kwakira. Niba uri mu gihe cyo kwakira, akira ni byiza. Niba uri mu gihe cyo kutakira, rindira Imana. Kurindira numvaga ijambo. Aba bantu bafata ibyo bintu, n'ubundi umuntu naguhereza ibihumbi 30 umwatsi ndamu, ukamusengera wenda diabete agakira, nta handi izajya ni kuri wowe. Kuko nyine ubu muguraniye. Abagwaye amafaranga ukamuha ubuzima. Kuko Imana ikora. Subira muri iryo jambo uvuze. Kuko niba Gehazi yararwaye ibibembe bya Namani, bivuze ngo n'umuhanuzi usengeye umuntu agakira diabete, aramuguraniye. Aguhaye ibihumbi 30 washakaga na diabete ye, nawe utwaye ibihumbi 30 na diabete y'uwo muntu, warakeza arabohotse. Bivuze ngo tujye tumenya ibintu by'Imana, kuko Imana ikorera mu bitambo no mu mutima uciye bugufi. Bishatse kuvuga ngo imivumo ya wa muntu usengeye araguhaye, ariko nawe ugiye uyikoreye. Nuko biri. Kandi sinibwira yuko hari umuntu wakoreye Imana neza ngimukurire mwaka, ahubwo ikinaniye abantu ni ukwihangana. Yesu yaciye umugani aravuga ngo hari imbuto zaguye mu butaka bwiza, hari izindi nyoni zatoye, hari n'izakuriye mu mahwa. Ngo izi zo mu mahwa zo nizo nshaka kuvugaho, zikura zifite amaganya y'isaziniga. Niho usanga umuhanuzi abeshya, niho usanga umuntu w'umuririmbyi asambana kugira ngo abone uko abaho. Ariko nkubwira ngo komera kuri Yesu, kuko niwe ufite urufunguzo, niwe wica kandi niwe ukiza. Sibyo mukozi w'Imana? Nibyo rwose. Urakoze cyane. By'umwihariko turimo dusatira ku musozo wacu w'iki kiganiro, turimo tuganira ku byerekeye n'abakozi b'Imana n'abahanuzi b'ino minsi, ariko ngira ngo
ikiganiro ntabwo twifuza ko kiza gusorezwa ahangaha, tuzagikomeza Yego. tuganira tureba ni gute imbuto z'umuhanuzi. Icyo gihe ndumva twagaruka ku mbuto z'umuhanuzi, umuhanuzi w'ukuri. wakora iki ngo umenye Yes, umenye umukozi umuhanuzi w'Imana w'ukuri. nyakuri? Tuzaza ibyo si bintu, n'abahanuzi gusa ndibwira harimo ariko twari twubakiye ku kijyanye n'ubuhanuzi, kubera ko muri no minsi ikintu gifite ntekereza ko ababwirizabutumwa bavuga ijambo bikarangira, ntabwo bari kugaragaraho umwuka wo kuba wenda hari uburyo babanengamo, ahubwo wenda insanganyamatsiko y'iki kiganiro iravuga ku bijyanye n'abahanuzi by'umwihariko b'ibinyoma. None tuzagaruka tuvuga ku bijyanye n'umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ariko mbwira umuntu kuri Kikamba TV, komeza ubane natwe, Imana yaduteguriye ibintu byiza bigomba kubohora umuntu wese ahari, by'umwihariko wowe ukeneye Imana ukongera ukabona Imana bundi bushya ikwiyereka. Tuzagenda tuganira mu by'ukuri ntekereza ko Imana idutoranyije kubwiza ukuri abantu, zumva byinshi kuri Calvary TV biza bibohora ubugingo bwawe, biza byongera kukongeramo imbaraga we warucitse intege, ariko urushaho no kumenya abantu b'Imana kuko uzagenda uhura nabo, kuko Imana iguteguriye kugira ngo wumve ukuri, ubundi ugendere mu kuri kwayo, ube mu kuri kwayo kugira ngo ubashe kugira amahoro. Turabashimiye mwebwe bakomeje gukurikirana Calvary TV, kuba batangiranye natwe. Nitwa Mahoro Afroide, nkaba ndi umusore ushima Imana, umuvugabutumwa bwiza n'indi mirimo Imana igenda inshoboje. nanjye banyita Rwankubasa, ndi umusore w'umukristo, ndashima Imana. Nifuza kugira ngo dusengere umuntu wabanye natwe, tumusabira umugisha, wakomerekejwe n'abahanuzi, tumubwire ngo ongera wiyumvemo imbaraga, yumvamo Imana, wongere wumve ko usingire Yesu wawe ku giti cyawe, atari ubwiwe n'abantu, atari uwo weretswe, ahubwo Yesu wawe wakwihishuriye nkawe, atari uwo wabwiwe ngo nguriya Yesu ngo ari hariya ngo numvishe icyumba gihitinze, ibintu nk'ibyo. Kadusenge mukozi w'Imana. Yego, turareka dusenge dukomeza kubabwira ngo babane natwe cyane. Imana idushyizemo ibintu byinshi byiza byo kugira ngo tubibutsa gukora subscribe, mudushyigikire ku ijambo ry'Imana Ikamba, turushaho kugenda dusangira namwe ibyiza Imana iduteguriye. Twese uko turi aha ngaha turabavuga ubutumwa bwiza, uko bukeye ko bwije Imana igenda ivugana natwe iduhereza ibyiza mukwiriye. Imana ibaha umugisha wo muri hanze y'u Rwanda, abari mu Rwanda, abanyarwanda mwese, abari hirya no hino, tubifurije gusoza umwaka neza muri ibi bihe bya corona. Imana ikomeze ibane namwe, kandi tusenga cyane kugira ngo Imana idukureho iki cyago, kandi by'umwihariko buri munyarwanda wese uri no mu gihugu nawe yiyumvemo ko Imana iri kumwe nawe, kandi abayobozi b'igihugu mwese Imana ikomeze igende ibana namwe kandi bashyigikire mu izina rya Yesu. Mwumve ko Imana iri kumwe natwe muri byose. Tubwira n'abo bantu bababajwe, hasi aho urabona nimero wahamagara ukeneye gusengerwa. Yes, twebwe Imana benshi ngenda mbwira n'abantu ngo si ngombwa ko mpura n'abantu ngo mbasengere. Nyangira ibihe byo gusengera abantu, urabizi wenda, ariko nkavuga ngo nta nubwo ari ngombwa ko duhura. Aho ngaho hari nimero hasi wahamagara. Ikintu tuba dukeneye kumenya ni amazina yawe yonyine, tukagusengera aho uri. Si ngombwa ko Imana ivugana n'umuntu ngo nuko bahuye, ni hari kitubwiye twakikubwira, kuko Imana iri kumwe nawe. Niyo wampamagara ndi muri Kenya, niyo wampamagara ndi muri Congo, Imana yavugana nawe. By'umwihariko ukeneye amasengesho ujye uduhamagara, turiteguye, turi kumwe n'Imana, kandi by'umwihariko twe twizeye imbaraga z'Imana, ntacyo twiringiye twebwe, twe twiringiye ukorera muri twebwe akadushoboza. Yego, twifuza kugira ngo dusenge dusoza by'umwihariko. Yego, Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko abanye natwe ku Ikamba TV, tugushimiye ko abanye na buri muntu wese wakurikiranye iki kiganiro. Mubane na buri umwe wese mu izina rya Yesu, wagura ubugingo, wagure Mwami umutima wakurikiranye iri jambo mu izina rya Yesu, mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri. Mana, aya maso mu buryo bw'umwuka n'ayo buryo bw'umubiri arushaho kumva icyo ugambira ku buzima bwabo, by'umwihariko uyu muntu wababajwe n'abitirira izina ryawe, nyamara bari hanze y'inzu yawe.
Mana ndabasabira kugira ngo womore ibyo bikomere bafite. Haleluya. In a wonderful bride, in a wonderful his God. Ndatura urukundo rw'Imana rwongera kumvisha ko nubwo babajwe n'abantu ariko hari Imana ibasha komora. Ndatura urukundo rw'Imana rwongera kubumvisha ko ibyiringiro byabo bidahagaze ku muntu, bidahagaze ku mukozi runaka w'Imana, ahubwo bihagaze kuri Kristo bamenye. Kuko umuntu uhagaze avuga izina ryawe ababaye umuyoboro wawe ariko ntago ababaye wowe. Bisobanuye ngo ni wowe byose, uhagaze avuga izina ryawe abaye umuyoboro wawe. Nsabye rero kugira ngo bakomerekeje n'imiyoboro wahaye abantu, mwami wongere kubomora ariko bamenye neza ko ari we muyoboro nyawo, ari wowe uyobora, ari we muyobozi mwiza, mu izina rya Yesu. Ndasenze kugira ngo umwuka wera wawe, imbaraga zawe, imbaraga zitavangiye, umwuka wera utavangiye ayobore buri muntu wese ukurikiye Ikamba TV mu izina rya Yesu. By'umwihariko abari hirya no hino mu gihugu, komeza ubane nabo, abayobozi bacu nabo komeza ubane nabo, bagirire neza, babone neza n'urukundo rwawe binyuze mu gukomera kwawe n'imbaraga zawe. Turagushimira kuri Imana ibanye natwe, dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turakoze. Imana ibahe umugisha, Imana ibane namwe. Amen.